Imana ishimwe cyane kuko ni umukozi kandi ni umuhanga uko byagenda kose. Rero mpagaze aha nitwa Venancia Benurugo, ndi nyirasenge wa Theogene. Twavuze hasigara njyewe jyenyine, ariko buriya ikintu cyatumye ntamenya amakuru ya Theogene, mama we yamutwaye kera ari umwana muto, sinongera kumubona. Mubona rimwe turi ku rusengero, ariko amujyana i Butare, amugejeje sinongeye kumva amakuru ye. Noneho ndategereza ndaheba, ariko menya ko ariho. Noneho igihe kigeze nza kumubona. Nshimira Imana, Imana ihimbazwe, Imana ishimwe. Ni ukuri rero namaze kumubona numva hari ikintu Imana inkoreye gikomeye giteye ubwoba. Iwacu mu muryango wacu uko tuvukana byari byararangiye, ariko mwa nshuti z'Imana mu kubana n'Imana ni byiza. Imana yangiriye neza, mba muri uwo mubabaro. Igihe cyarageraga cy'icyunamo nkumva ndi kure, nkabwira Imana ngo mbere yo kwibuka ko byari turimo kuvugana bararangiye burundu burundu. Ariko Imana, haleluya, Imana yo mu ijuru ima Theogene ku munsi ntazi muzaniwe n'umuntu. Nshuti mwe, nabonye Theogene nikubise hasi ndarira. Imana ishimwe, buri gikorera igihe ishakiye. Imana yarakoze cyane. Igihe cyarageze abapantekote ni ukuri bamfashije ubukwe bwe, barasaba turashyingira, ndamusura. Theogene arabyara agira abana. Imana ibihimbarizwe, mfashijwe n'abarokore b'abapantekote. Asize abana bane ntashye, ariko arasize. Icyo kintu nagishimiye Imana. Ikindi cya kabiri nashimye, ntago bagiye kubundaguza ngo bajye bararaho bwije. Icyo nacyo nagishimiye Uhoraho. Yarakoze rero Yesu, yakoze iby'ubutwari. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Rero arasize, ansigiye abana. Umudamu we nahaguruke anzanira abana bose. Nshimye Imana ko Theogene yabonye ubugingo, yakoze imirimo njyewe ntari gukora. Imana ishimwe. Ubwo rero Imana ibihimbarizwe cyane. Data wo mu ijuru yarakoze, yakoze iby'ubutwari, yakoze iby'imbaraga. Nagira ngo mbahe umurage mwiza bazakorera Imana. Imana yarakoze, yakoze neza. Haleluya, haleluya. Imana yo mu ijuru ishimwe. Arasize, asize abana, asize n'umudamu. Muzakorera Imana, nzaba nkiriho, nzanezezwa n'Imana mu mutima wanjye. Imana yarakoze cyane. Ubu rero asize aba bana, ariko kandi Imana yo mu ijuru kuko igira neza. Mu nda ya data na mama twari twashize birangiye. Numva nihebye, numva ntazabona urukiryi rwaturutse kuri data. Ariko dore ibyo yakoze uwo muremyi w'ijuru n'isi na mama wabo, na mama wabo shawe. Imana yarakoze neza, Imana ishimwe cyane. Aba barikoraga bakaza kunsura nkanezerwa, bose akanzanira abana n'aba n'umugore bakaza bakansura nkanezererwa. Imana, haleluya, nkumva Imana n'umwana wayo yayindi nasengaga yakoze neza. Arasize rero, Imana ihimbazwe kandi ishyirwe hejuru. Asize abana b'abahungu babiri, asize abakobwa babiri. Imana ishimwe, Imana ni iyacu.
buri yo twasenze n'umugabo ntago tuyigisha inama ntanto ngakiranuka hazamusangayo tukabana Imana ishimwe indindira abana bahaye umurage nubwo ugiye kugera mu gihe kibi gikomeye cy'ubupfakazi uri muto nguhaye umurage uyikorere maze urere abana maze mwami wanjye ubanderere ntago yabishobora habe namba Yesu we ushimwe cyubahiro ni icy'Imana yacu ni byiza cyane gusenga n'iby'igiciro cyinshi ubu rero uko duhagaze ahangaha n'aba bana yasize nyewe imana ni umutware imana ni nziza ibi birampagije ibi biranejeje nubwo yatashye nubwo nanjye ejo nzataha ariko iwacu harasigaye haleluya imana ihimbazwe kandi ishyirwe hejuru ibi byakoze Yesu sinigeze mutanga imbere ahubwo niwe wabanje imbere muri njyewe ankorera iby'ubutwari izina ry'ubuteka rishimwe hamwe n'ibyo mudufashe njyewe ngeze mu zabukuru ndi n'ikimuga sinanabishobora kugira icyo mbafasha ariko nk'itorero ariko nk'abantu b'imana ariko nk'abakijijwe ariko nk'abashaka gukorera imana bakazabona ubugingo nk'ubwa Theogene muzamenyera abana imana izabaha umugisha imana ishimwe cyane ubwo rero Yesu yarakoze ntako atagize ntako atangiriye yambereye intwari ku rugamba bikomeye nsigaye njyenyine numva iwacu hambyara hazimye burundu Theogene ntaza waba ariko data wo mu ijuru igihe kigeze aritamurura anyereka Theogene Theogene nanjye maze kumubona ndavuga ngo uri Uwiteka Imana nasenze nuko wagize neza Imana ibihimbarizwe cyane Imana inderera abana aba bahungu n'abakobwa Imana ibikore kuko itabura kugira abantu bayo izina ry'Uwiteka rihimbazwe ariko nk'amatorero mwakoze iby'ubutwari njyewe ntago nari kubishobora singiye kubabeshya nta kintu nari kubishobora narabasuraga ariko barikoraga bose maze nkanezerwa ngavuga ngo uracyariho Yesu uracyariho Imana ishimwe rero ikomeza inderera abana kuko asize komeza apfaka yari muto ariko umwuka w'Imana ajya mukoresha abe intwari kuri uru rugamba rukomeye data ni mwiza kandi arakomeye ikindi rero rwose ni ukuri nababwira data buriya yakoze uzi ukuntu namuvuga ubungubu bwakwira bugacya joro ariko yakoze neza na nyina Imana ishimwe rero kandi ishyirwe hejuru ubundi n'iby'ubutwari ariko mureke mw'abantu b'Imana mwe n'ukuri kose itorero ryandereye abana njyewe ubwanjye numva ntabishobora nagize ubumuga ngira nuko ntabishobora nyine ariko barikoraga we barikoraga bagaturuka haruguru y'urugo maze bakaza bose yagiye yarankoreye aniveriseri ambaza izina ryanjye ambaza imyaka maze umusaza wabanye nanjye akandinda mu gihe cy'intambara aramubaza ati mumaze imyaka ingana iki Theogene Imana imuhe iruhuko ridashira kandi Imana impe gukiranuka nanjye tuzabane muri kiriya gihugu ni gakondo y'abizera nanjye numva nzagerayo idasize urubyaro rwanjye Imana ihimbazwe cyane ikintu Imana yanyituye ni ukunsigira niyo napfa none ariko mba nsize Imana ishimwe haleluya ni umutware Yesu mureke tumukomereho n'intwari twageraho rukomeye ni mwiza twagera mu bibazo n'intambara ni mwiza sinzamu nshuti Yesu ni mwiza.
Yesu nashimwe Yesu ahabwa icyubahiro dushimye Imana ko yatwemereye gushika mu uyu mwanya wo kuvuga ibigwi n'imigambi Imana yakoresheje umwana wacu Pastor Eunice Eugene n'ukuri nkatwe abakristo tuba tuzi igikorwa nk'ikigo cyageze uko Imana niyo yonyine igikikurika kirimo kandi kagikomeza ku bwacu tuzi neza yuko abo yaremye ikabatoranya mu bihumbi byinshi by'abanyabyaha igakoresha iby'ubutwari kudusaba umugeni ntabwo byari byoroshye ariko kuko ari umugambi w'Imana twashimye ko ari we hagati y'abandi benshi bari baje twashimye ko ari we utubira umukuri ni ugutoranya kw'Imana urebye ukuntu yari ameze icyo gihe ntabwo yari afite ishusho wavuga ngo wamuha umwana wawe yashimye ko tumushyingira umukobwa wacu wa Nyana Asiye ntabwo byari byoroshye ariko ku Mana ibikomeye ibihindura ibyoroshye abantu twari turi kumukiruhura barabyibuka kuko ubwo bwari bumeze urugendo rwose twakoze ntabwo byari byoroshye ariko Imana yarabikoze umwanya rero nk'uyu nguyu ntabwo uri umwanya twagombye kumera nk'abagushishana nk'uko Bibiliya ivuga ngo batagira ibyiringiro twagombye kwishimira ko Imana yakoze iby'ubutwari yakoze ibyo yagombaga gukora imwishyira iramuruhura kuko twebwe ntabwo tumenye ibirimbira ariko bibizi Yesu nashimwe uyu mwanya rero dukomeze dukomere kandi dushikame kuko nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo twe tuzapfa twibagirane nk'amazi amaze gutemba ariko si tuzapfa tugiye hehe icyo nicyo kibazo tuzaba tugiye hehe icyampa tugapfa nk'uko abakiranutsi bapfa Yesu ryacu rikazaba nk'iryabo tukazahura mu munezero udashira aho tuzongera kubabara tuzongera kurira kuguza amarira gusuza ubutumwa no gusonza no gukina ahubwo tuzabara mu munezero udashira cyamara twese tukazahura rero nk'uko yandirimbo ya 2022 ivuga Yesu nabo umugisha uyu ni umwana wanjye w'ifura ni umwana wacu w'ifura ndi umubyeyi ufite abana batandatu n'abuzukuru barindwi Imana ihabwe icyubahiro uyu ni we fura yanjye ijambo ryarambwiye rirambwira ngo hayirwa abapfapfiriye mu mwami baruhuke imiruho n'imihati bya hano mu isi imirimo yabo igende ibakurikiye cyangwa se bajyane Imana ishimye rero Yobo akavuga ngo umuntu wabyawe n'umugore arama igihe gito kandi icyo gihe amara mu isi ni igihe cy'intambara ni igihe cy'imibabaro Imana yashaka icyubahiro rero shimye Imana rwose nubwo imvugo yayo tutajya tubasha kuyisobanukirwa z'uko ibintu itahoraga ibivuga ariko situbashe kubikurura ariko Imana yo yakoze ibyo ishaka Imana ishimye ndashima Imana imyaka bari bamaranye ngira ngo igera kuri 10 n'itatu ngira ngo bari bamaze kubyara abana bane n'ukuri Togene rero yari intwari mu by'ukuri nawe yari umwana wanjye namubaraga mu bana banjye b'abahungu batatu ngira n'abakobwa batatu Togene Imana yagiye imukoresha ibintu by'ubutwari ntago yigeze arya ngo aducure mu by'ukuri yajyaga yita ku rugo rwacu yaho najyaga kubona nkabona imodoka iraje iraparitse ibyo kurya bivuyemo amafaranga Imana imwakire imwakire gusa muri abo bana batandatu nifuje kubereka umwana wanjye wa gatatu yafashaga abana banjye babiri b'abahungu umwe naze witwa Kwitonda Jacques naje umwe wundi we ntabwo ari ino ntabwo yabashije kuboneka ari ahantu kuri ariko aba bana yarabafashije mu gihe cya corona yarabatwaye na bugingo umunsi uyu nguyu yarakiriwe
yagiye amufasha amushyira mu bandi bana mbese amutera inkunga ubu ngubu uyu mwana Tojene yagiye amushyigikira amushyira mu muhanda mbese yiga umuhanda yiga gutwara imodoka abona perimi ejo bundi rero yabonye indi perimi ya de ngira ngo yo gutwara imodoka nini Tojene yagiye amushyigikira mu byukuri murumva Tojene yakoze imirimo myinshi cyane ntarondogora gusa Imana ihabwa icyubahiro reka ndekere reka n'umwana wanjye nawe muhe avuge Imana ibahane umugisha muzakomeze mubane natwe mudushyigikire mudufate mu mugongo Imana ishimwe